Nk'uko tubibona hano, uyu ni Rwabusisi. Arakurikirwa n'indi foto yerekana uburyo imyambarire y'Abanyarwanda yari imeze mu bihe byo hambere. Dore uko umuhango wo kuraguza wari uteye. Ibi babyitaga kuraguza inzuzi. Aba mubona ni abakobwa b'Abanyarwandakazi bo muri icyo gihe, murabona ukuntu bari bambaye ibinyita. Aha ngaha murabona Mutara wa gatatu Rudahigwa yicaranye n'abazungu. Aha ngaha ni uburyo Abanyarwanda babaga bari mu isoko bakora ibyo bita kuguranisha. Kera nta mafaranga yabagaho. Imyambarire ya kera yari itangaje, irebera ukuntu uwo musaza yari yambaye. Aha ngaha ndakomeza nkwereka Mutara wa gatatu Rudahigwa aho yari ari gusuhuza abatware. Hano ni umwami Yuhi wa gatanu Musinga akikijwe na Nyirarume Kabare. Dore uko ubuvuzi bwa kera bwakorwaga. Aha ngaha uyu mubyeyi ari kwina umwana we. Dore nguwo Mutara wa gatatu Rudahigwa. Dukomeje kandi urabona uwo musaza rwose w'ibigango yari avuye kugurisha ibintu bitandukanye mu isoko. Hano ni ubwuzuzanye bw'umugabo n'umugore guhera kera byahozeho. Urababona. Dukomeje kandi ku yindi shusho turaje turabona Rudahigwa. Rudahigwa hano yari ari kumwe n'umwe mu bapadiri b'icyo gihe. Dukomeje kubashishikariza kandi kureba n'andi mavideo kuri